atigiye Imana yaravuze ngo mushyire mu isanduku. Haleluya. Kubisi zagaragara nkaho nakora, ariko ku bantu banjye nahamagaye niyegereza zaba ndi muzima kandi gukora ngaragara nk'udahari nicyo kimenyetso cy'ubumana bwanjye. Nawe ukantu ukuvishije Imana yabwiye Mose ngo mushyire mu isanduku. Tumenyereye ko ikiri mu isanduku kiba cyapfuye, twagikuyeho icyizere byamaze kugira gute, ikiri mu isanduku turakirira tukavuga ati twaramukundaga none igende kugeza aho utabasha no kugira agatoki gutya koko ihangane mwereka igendere nta kundi tugaheba tukarangiza. Nyamara Imana yacu yije mu isanduku, ku batabizi baba bazi ko idakora, nyamara nibwo ibiri gukora. Gukora igaragara nk'iyapfuye nicyo kimenyetso cy'ubumana bwawe. Reka ngurugero ubyumve neza, Imana ari kumwe nawe none twaburi iminsi Imana iri muri twebwe. Gira inshuti yitwa Mahombe, we yaravuze ngo iyo yumva kumva ubuhanuzi avuga ku ijwi ry'Imana arihanura, akavuga ati kumbura Mahombe Uwiteka Imana ari kumwe nawe, uzakomera, uzamera neza, ibintu byose bizakunda kandi bizemera mu izina rya Yesu. Wicara wihanurire, wibwire neza, wihumurize. Dufite abantu ngo baduhake, niba ukeneye uguhake yaba arakubeshya, n'uyigwazanirwa ku wa mbere ku wa kabiri yatumye useka ayakurize, ariko iyo wihumurije muri wewe wiha ibihe byose. Umukristo nyawe ameze nk'umushita, iyo amagambo aje urayareka ukamanuka agacaho ugakora hasi. Haleluya. Yarangira ukajya gukomeza urugendo. Ntabwo uzigera uhagarika umuyaga mu butayu na rimwe, kandi ziratunyuramo ni mu butayu. Ahubwo icyo usaba urasaba kuba flexible. Ibyo ni biza umanuke ukore hasi, nibirangira wongera ukomeza urugendo, ukomeza ukiza. Ijambo ry'Imana usanga mu gitabo cyo Kuva ibice 25, turasoma umurongo wa 8, some umurongo wa 9. Bandi bamugisha Kuva ibice 28 umurongo, Kuva ibice 25 umurongo wa 8 umurongo wa 9. Abagezeyo reka dusome mu izina rya Yesu. 8 haravuga ngo kandi bandemera ubuturo bwera n'uburi hagati muri bo, muzabureme busa n'ibyo ngiye kwereka byose. Icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byabwo byose. Aravuze ngo kandi bandemera ubuturo bwera n'uri hagati muri bo, maze muzabureme busa n'ibyo ngiye kwereka byose. Icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byabwo byose. Imana iduhana umugisha. Reka twibukeho gato tujye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 31. Umuhanuzi Yeremiya 31, igice cya 31, usome umurongo wa 33.
tubanuke tugere hepfo gato. 31 murongo wa 33 haravuga ngo ari isezerano zasezerana n'inzu ya Isiraheli hanyuma y'iyo minsi ngiri niko Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo kandi mu mitima yabo niho nzayandika, nzaba Imana yabo bazaba ubwoko bwanjye. 34 kandi ntibazigisha nyago umuntu wese yigishe mugenzi we n'umuntu wese uwo bava mu ndimwe ati menye Uwiteka, kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye kurusha bose, ni Uwiteka avuga. Kandi nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Reka dukomere amashyi ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Mazina yanjye nasanzwe Ntakirutimana Emmanuel, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana 2, ntuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, Indera. Imana itugirire neza cyane, ndeshejwe n'Imana kongera kubana nawe. Amen. Nimurambure ibiganza dusuzanye mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Maze iminsi Mwuka w'Uwiteka Imana angendereye amishurira ko abantu muri iyi minsi bakeneye ibintu bikomeye, kandi byaramfashije cyane iyo nibutse mwebwe abantu bahanutse ko muri abantu bakunda ijambo ry'Imana, mufite urwego rugezeho. Niyo mpamvu nafite ubwoba bwo kubabwira ibintu bikomeye. Imana ishimwe. Haleluya. Reka twishyire mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana yampaye ijambo rivuga ngo ni hehe Uwiteka Imana akwiriye gutura. Ni ikibazo buri muntu wese akwiriye kwibaza, ariko wumva ari hehe Uwiteka Imana akwiriye gutura. Amen. Dushingiye ku ijambo ry'Imana twasomye, Imana yahamagaye Mose iramubwira ngo teranya abantu bake amaturo, ariko ntimuzakore mu gahato, uwemezwa n'umutima we azaba ari mwakira ituro rye. Noneho mundemere ubuturo bwera kugira ngo nze nure hagati muri mwebwe. Imana ishimwe. Haleluya. Ibi yari bivugiye iki? Nyuma y'uko Imana ikuje Abisiraheli mu gihugu cya Egiputa n'amaboko akomeye, ngo aho bagendaga bagera ku mahanga bahuraga nayo bahasangaga Imana zifatika. Bagera mu rusengero rwabo bagasanga bafite Imana yicaye ahantu ikanuye amaso, bati niyo Mana yacu niyo idukorera ibitangaza. Haleluya. Ariko kubw'imbaraga z'Imana bakava iyo Mana bayishenye, bakayitsiratiza bakayirangiza. Bagera ahandi bagasanga noneho bafite igishushanyo cy'Imana kibajwe mu ibuye, aricyo basenga bakita Imana yabo. Ngo bibuka ko nta kintu gifatika kigaragara bakwirata mu bandi ko bafite Imana. Barangije babwira Mose guhora tuyoborwa n'inkingi y'igicu, kuko Imana ibayobora ngo ku manywa baba bafite igicu cyabajyaga imbere. Haleluya. Iyi kera baba bari kukibona bakavuga ati niyo Mana yacu. Nimugoroba cyacu kigahinduka, kigahita cyakamo umuriro, kigahinduka itara, cyangwa kigahinduka urumuri rumurikira Abisiraheli. Icyanangaje kuri icyo gicu rero, nubwo cyabaga ari itara, haleluya, ariko mu butayu habaga umukonje. Noneho cya gicu cyabaga itara, ariko kikongera kikazana ubushyuhe mu Bisiraheli, ku buryo ntawicwaga n'imbeho. Nubwo bari mu butayu, ntawigeze yumva imbeho mu gihe cya nijoro, kuko cya gicu cyari kirekire, cyabaha mu bushyuhe bwa nyabwo bakwiriye. Imana ishimwe. Ariko ngo bwo kutanezezwa n'Uwiteka Imana, ibyo barabyanga, bifuza Imana zikanuye amaso, Imana zifite ahantu umuntu agenda agakoraho ngo nkandi bahana. Imana irababwira ngo ariko babishatse rero kugaragara kwanjye niba kunezerewe, noneho reka nigaragaze mu buryo bashakamo. Haleluya. Hahandi bazagenda bakanguraho kandi bakandeba, nahaguruka nkahagurukana nabo. Ngo nibwo Imana yahise irababwira ngo bandemere ubuturo. Ubwo buturo nta bundi bwari ihema ry'ibonaniro, ariko igikomeye muri iryo hema ni isanduku y'isezerano Imana. Amen. Haleluya. Imana imaze kubwira Mose ngo akore ihema ry'ibonaniro, aryubaka akondisiyo Imana imubwiye. Irangije iramubwira ngo muri iryo hema igikomeye nzashyira
ntibazigera batsinda kuko ni hagati muri mwebwe. Ngo batangira kwitanga isanduku barayubaka. Isanduku rero niyo ngiye gutindaho. Haleluya. Muri icyo gihe cya kera Imana yari ituye mu isanduku ikaba iri kumwe n'Abisiraheli. Kuko mu bana bw'Imana ntabwo yari umanuke mu Imana n'abantu. Ariko ishaka uburyo ishaka ikimenyetso kibemeza ko Imana iri kumwe nabo barebesha amaso. Ihitamo gutura hehe mu isanduku. Nibwo Imana rero hari ibintu bitatu yahisemo byashingiye ku buzima bwabo kuba biri muri iyo sanduku kikaba ikimenyetso cy'uko Imana iri kumwe nabo. Imana ishimwe. Mu byari biri mu isanduku rero, ariko mbere na mbere Imana yabwiye Mose iramubwira ngo isanduku nuramuka uyibaje uzayibaze mu giti cy'umushita. Haleluya. Uzayibaze mu giti cy'umushita. Kubera iki? Kavuga gato ku mushita. Umushita ni igiti kiba mu butayu. Ubundi bacyita ngo ni acacia du désert. Ni igiti kiba mu butayu. Ariko icyo giti giteye ubwoba. Ntabwo ari igiti nk'ibi bisanzwe. Kimwe mu byo nakimenyeho, icyo giti iyo tugifite gifite metero 5 kibaho mu buzima. Ikigaragara hejuru kimanura imizi igakuba kabiri ikigaragara hejuru. Nuvuga ngo niba dufite igiti gifite metero 5, ni ukuvanga imizi yacyo ifite metero 10. Kubera iki rero? Gikuba kabiri uburebure bw'ibigaragara kikamanuka hasi muri profondeur kugira ngo kijye gushaka amazi. Icya kabiri ku mushita ni igiti kubera ko mutaye umuyaga kandi umuyaga wumye. Noneho iyo umuyaga ugihushye cyangwa kitazashobora guhangana n'umuyaga gihitamo kuba flexible. Noneho iyo umuyaga ugihushye cyo kiragenda kikigonda kigakubita umutwe hasi ugakora hasi, umuyaga ugahita wamara kurangira kikongera kigahagarara kikemba kigakomeza ubuzima warishima. Haleluya. Icya gatatu ku mushita ni igiti niyo cyaba ari kinini cyane ariko kiba cyorohereye ntabwo kigira ibiro. Imana ihitamo rero ko babaza isanduku umushita kubera ko yari izi ko iyo sanduku bazayiremera ku bitugu byabo, ati itazabaremerera ahubwo ijya iborohera nubwo ari Imana itubarije. Imana ifashe ibintu mu byumve. Kubera iki? Umushita rero Imana icaneye abakristo bameze nk'umushita, bafite uburebure muri profondeur mu Mana, bashoreye imizi miremire hehe mu Mana. Ari igikubitana n'umuntu ugasanga imizi ye wapi ntazi. Bati ugenda kiye mvuye muse kuvuye mose ati nabonye pastor ndeba nabi. Tikuri korani nabonye batanyishimiye nari nagiye ujyama ati ntabwo banyishimiye. Ibyo bigatuma bakaba mu byizerwa nimumurenganye. Imizi ye ni migufi mu Mana, ariko umuntu washoreye mu Mana. Haleluya. Imizi ikagera hasi aravuga ngo nta byano nta n'ibizaza bizananya n'iki n'Imana. Kandi bikeneye abantu nk'abo ngabo uzi gukubitana n'umukobwa washoreye imizi miremire mu Mana, ntabwo umukangisha bya bindi. Haleluya. Bandi bikeneye abakristo bameze nk'umushita. Cya kabiri, hari igihe usanga umuntu bijya kudahemuka mu rusengero atunge byararagiye guteze ati wapi ati kurya rero naje kumva bamvuga nuko ndagenda ntabwo naba ahantu bamvuga niba umurenganya ngo umuntu arakomeye ntabwo ndijuze. Ariko umukristo nyawo ameze nk'umushita iyo amagambo aje urayareka ukamanuka agacaho ugakora hasi. Haleluya. Yarangira ukongera ugakomeza urugendo.
niyo mpamvu Imana yahisemo ku isanduku izabazwa mu giti cy'umushita. Kandi ejo bundi aha ibwira nabo ngo baze inguge yo ntabwo bayibaje mu mushita, ahubwo bayibaje mu giti cyitwa gofero. Ibintu biratandukanye. Imana ibahugisha. Ndabona muri kubyumva. Haleluya. Imana ishimwe. Ibyari mu isanduku rero ni ibiki? Ikintu cya mbere cyari kirimo ngo hari mu Rwanda rwa Mana kuva 16:33 ngo nyuma yuko bageze mu butayu bagasonza inzara ikabica, baravuze ngo Uwiteka we duhe ibiryo turashonje. Imana ibwira Mose ngo babwire bitegure ejo nzabagaburira. Haleluya. Mose arababwira ati nimutuze mwitegure mwikosantire, ejo Imana izatwihera ibiryo yo ubwayo. Imana igeze mu ijuru ibwira abamarayika ati mutegure, hari abantu bandi nshaka kugaburira ejo. Mwitegereze murebe ahantu abamarayika niyo barakoze bate, ariko ngo Imana yabwiye abamarayika bategura ibiryo, bateka amazi bari ku bugari, bamaze gukora umutsima ngo bawushoje muri iryo joro muri kerera, abamarayika bamanuka bagenda badepoza umutsima hafi y'inzu ya buri muntu. Haleluya, haleluya. Bagenda bahashira bageze ku muryango wa Emanueli bahashira barya umutsima, bageze ku muryango wa Hagora bahashira barya umutsima, bagenda bashyira kuri buri rugo bahashira umutsima ngo bucya mu gitondo. Haleluya. Ababyeyi bakiryamye, umwana asohoka hanze kwihana, ahageze abona umutsima winjira namuze ati mama dore ibi ni iki se? Kandi umwana yabuze yatangiye kurya. Kuri buriya bw'ibiki birya byabuze muri iyi minsi atari kaje bose yatubwiye ko Imana izagira gute cyane kugaburira. Mose asohorwa no kureba, bahageze basanga buri hema ry'Umwisiraheli wese aho mu ngano hari iki? Haleluya, haleluya. Barishimwe. Icyantangaje rero ngo bose basohotse baritegereje niho bwa mbere babonye umutsima, ngo baravuganye bati ngo ibi ni iki? Bandi ubu bisobanura ngo ibi ni iki? Kuva uwo munsi bahita bayita Mana. Rero ngo iyo Mana ngo yari iryoshye. Haleluya. Ngo yari iryoshye kandi ifite impumuro ngo ni nk'iy'urubuto rwitwaga gati, ngo warayiryaga ukumva iraryoshye. Mana ishimwe. Noneho hari akantu namenye rero, abahanga baje kwiga biyoroshye inyuma kuri iyo Mana babitse, ngo nibwo baje gusuzuma ngo barebe ubundi ibyo kurya bya nyabyo biba bimeze bite. Ngo basanga ibiryo bya nyabyo bigizwe n'ibyiciro bitatu. Harimo ibitera imbaraga. Haleluya. Kuba muri Imana yari yateguriye Abisiraheli, yari izi ko hari igihe kizagera bakagwa abantu bakacika intege. Irangije muri Mana ngo ishyiramo ibitera imbaraga. Niyo mpamvu nta Mwisiraheli w'umunyantege baha ikimenyetso. Kandi ubwo yaburana ku mugabane we yabwiye Yosuwa ari kugira ngo wibuke kera ubwo Imana yabaga tutiri mu butayu Kadeshi Barune ikambwira ko Heburoni ari iyanjye. Ngo icyo gihe nubwo nari umusore ngo imbaraga nari ifite icyo gihe, kuko yaryaga iki? Yaryaga amata. Imbaraga nari ifite icyo gihe na n'uyu munsi nubwo shaje yabahaye ibiryo barya bakagenda bagwiza imbaraga. Icya kabiri mu byari bigize Mana harimo ifunguro, harimo ibirinda indwara. Nusoma Bibiliya ntabwo uzigera wumva Umwisiraheli wishwe n'indwara. Nta ndwara n'imwe yigeze barwara, ahubwo n'abapfuye baziraga ibihano by'ibyaha bagize gute bakoze. Rero bari bafite protection muri Mana baryaga, nta burwayi bwabahangaraga. Imana ishimwe. Icya gatatu ngo harimo n'ibyubaka iki? Niyo mpamvu bari abanyembaraga. Haleluya. Imana itugenze. Mana yari ikintu gikomeye cyane. Nibwo rero ngo barimo barwanira uwo mutsima, Mose yarababwiye ngo Imana yatwemereye ko buri munsi izajya iduha ibidukwiriye. Rero mufate ibikwiriye buri munsi tuzajya tugira gute tuyibona. Ngo Imana ibwira Mose ngo fata kuri iyo Mana, ufateho urwabya ushyiremo igikero cya omeri, nurangiza ubishyire mu isanduku y'ibonaniro kugira ngo bizabe ikimenyetso cya none n'icy'abazaza, bamenye ko n'Uwiteka Imana ibasha gutunga abantu bamagaye. Bivuze iki? Imana isobanuye iki? Cyari ikimenyetso cy'uko Imana yagaburiye abantu nta kazi, nta bahinze, nta mashuri, ahubwo Imana ibaha ibyo kurya. Bisobanura ngo umuntu Uwiteka Imana yahamagaye ntazigera yicwa n'iki? N'inzara.
inzara nabizi uzayinjira ariko ntabwo izakwica. Nta muntu Imana yahamagaye uzicwa n'iki? N'inzara. Imana itugirira neza cyane. Donc Imana yasobanuraga ngo ni intsinzi y'inzara mu Bisirayeli, kandi kikaba ikimenyetso cy'ahazaza. Abisirayeli batunzwe n'amanu, ariko twebwe ubuhanuzi bwacu ntabwo dutuzwe n'amanu, ahubwo dutuzwe n'iki? N'ijambo. Icya kabiri cyari mu isanduku ngo harimo ibisate by'amategeko. Gutegeka kwa kabiri igice cya 10:4 Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo zamuka umusozi ufite ibisate n'ibisate byane n'ibyambere, ndongera nandikaho amagambo neza arisombere, nurangiza ibyo ngibyo bishyire mu isanduku y'ibonaniro kugira ngo bizabe ikimenyetso. Haleluya. Cyuko n'Uwiteka Imana ari biri hagati muri mwe. Ubu nta mwanya mfite mbabwira amategeko 10 n'icyo yarashatse kuvuga Imana yanditse kuri ariya magambo. Haleluya. Amen. Ariko nta mategeko Imana yabahereye ku musozi wa Sinayi. Ubundi Sinayi ntabwo Imana yarabiteganyije mu bantu yahamagaye. Umusozi Sinayi ni umusozi mubi. Ubundi witwa umusozi w'ishidikanyamana. Ubundi Imana iguhamagaye, ubundi cyera Imana yabayoboza guhura. Umuntu bw'Imana kubayobora byari bihagije, ariko bageze aho batangira kunanirana. Imana iravuga ngo uwo mwanzi ubuntu bwanjye reka mbashyire amategeko azagira gute? Azabayobora. Nibwo yabwiye Mose, yegera umusozi wa Sinayi asanga Imana niho yicaye, nuko ngo imuhandikira amategeko 10 agiye kuyobora abantu. Kuva uwo munsi rero ubundi Imana ihamagaye umuntu, umusozi wa Sinayi ntabwo mukunda njyewe, ntabwo mbifuriza kuzagera i Sinayi. Oya. Haleluya. Iyo Imana ihamagaye umuntu ikamutoranya ikamwiyegereza, uwo munsi atangira kuyoborwa n'ubuntu bwayo. Kandi nyamara Pawulo yaravuze ngo ubuntu bwawe burampagije, ubuntu bwawe burabaye kuri njyewe, hirya ntabwo nta bindi ngeneye Imana ishimwe. Ariko ngo Abisirayeli bamaze kugira ngo utahe, batangira kunanira Mose, batangira kunanira Aroni, ndetse batangira no kunanira Imana. Imana iravuga ngo mutaciwe n'ubuntu bwanjye reka mbahe amategeko azabayobora, kandi uzica itegeko wese azajya gute? Azajya arihanirwa. Ibaha amategeko 10 rero. Ibyo byasobanura ngo abantu nahamagaye natoranyije nabe bafite uburyo bakwiriye kubaho butandukanye n'andi mahanga, kandi bakagira amategeko agira gute? Abagenga. Niyo mpamvu Pawulo avuga ngo turi abacu ngo tugire gute? Twigenge. Dufite amategeko agomba kutuyobora. Turi kwacu dufite uko tubaha Imana ishimwe. Icya gatatu cyari mu isanduku ngo harimo inkoni ya Aroni imwe yarabije. Nageze ku murimo ndanezerewe cyane. Kubara 14:25 Imana ibwira Mose ngo fata iyo nkoni ya Aroni yarabije, nurangiza uyishyire mu isanduku y'ibihamya kugira ngo ibe ikimenyetso kigomora abagome, kandi ikureho uburakari ifitiye abantu bamara. Kubera iki byabaye cyane? Aroni yari mukuru wa Mose, akaba na musaza wa Miriyamu. Haleluya. Noneho ngo rimwe Abisirayeli baravuga ngo ibi ntabwo tubinezerewe. Mose niwe utuyoboye, Aroni niwe ushinzwe iby'ihema ry'ibonaniro, Miriyamu niwe muramyi muri twebwe, ibintu ni akazi. Ngo nuko bahagurikira kubarwanya Imana ishimwe. Baraza batireka natwe tukayobora. Kandi muri icyo gihe abantu batoreraga n'Uwiteka Imana, abo Imana yemeye akaba bakora. Ngo habe intambara ikomeye cyane. Mose ajya imbere y'Imana ajya gusenga. Imana iramubwira ngo kugira ngo mareho urwo rubanza, bwira buri muryango buri wese azana inkoni ye. Haleluya. Mbibutse ko umuryango ugira inkoni yawe. Imana ishimwe. Buri muryango wose ugira inkoni yawe. Iyo Imana avutse agira inkoni. Imana ishimwe. Hari inkoni y'umuntu, hakaba n'inkoni y'umuryango. Imana ibwira Mose ngo noneho babwira buri muntu wese azana inkoni. Noneho na Aroni n'abazaniye muzishyire imbere y'isanduku y'ibonaniro. None ejo uzatanga ikimenyetso cy'umuntu atoranije kugira ngo azabe ari we uhagarara mu bintu bijyanye n'ubutambyi. Ngo abantu bose bakusanya inkoni uko zakaye bazishyira imbere y'Uwiteka Imana. Ngo nuko bukeye mu gitondo Mose yinjira mu ihema ry'ibonaniro agiye kureba icyo Uwiteka Imana yakoze. Haleluya. Ngo ahageze
by'iki by'ubutambyi. Imana ishimwe. ubwo Aroni yakoraga umurimo w'ubutambyi yerejwe yagize intambara. turi natwe muri uyu murimo twahamagariwe ntabwo tuzigera tubura intambara. tuzahura n'abadupinga, tuzahura n'abatavuga ko tuvuga ibyo tutazi, bashakashaka intege nke zacu arizo bagaragaza, ariko nimuhumure. Haleluya. hari inkoni y'umuryango tuba turi kumwe nayo. Imana niyo itanga ikimenyetso kigomora abantu kugira ngo yemeze ko ariyo yaduhamagaye. Imana ishimwe. irya nkoni rero yarabije yasobanuraga ko umuntu Imana yahamagaye izamuha n'ikimenyetso cyemeza abantu ko ariyo yagize gute yamutoranije. Imana ishimwe. ubundi inkoni, iyo tuvuze inkoni ni igiti batema, twemera ko inkoni ari inkoni iyo yumye, sibyo? iyo inkoni itaruma ntabwo yakabaye inkoni. kubera iki? ubuvuga ngo hari igihe izumba ikigona. uyu n'umuntu arimo kurata inkoni, wayireba ugasanga itaruma, wahita umubwira uti gabanya kuyirata kuko nabizi niyumba izata forume. twemera inkoni iyo yamaze kuba. ubundi inkoni ni igiti batema hasi bakanagitema no hejuru, agace gasigayemo hagati kakitwa inkoni. bishatse kuvuga ikirere. abantu Imana yahamagaye rero irabanza igakata hasi. Haleluya. igakata hasi, igakuraho kavukire, yego, igakuraho iby'imiryango, igakuraho bya bindi byose byapfuye na za karane zagukurikirana, igikabanza ikabitema ikabikuraho. Haleluya, haleluya. noneho yarangiza ikakwanika ukabanza ukumva, ukavamo bya bindi byose wiratana, ikabikuramo ugasigara wumye, ikagukuramo ubunari wowe ikagushyiramo ubunariro. ubundi Imana, haleluya, haleluya. ubundi umuntu Imana ihamagaye birambwiye ngo hari umuntu Imana itoranya, yarangiza ikagira gute ikamwiyegereza. iyo imwiyegereje iba ifite ahantu yateguye igomba kumutuza mu bikari byayo, ikamushyira mu bikari. kandi iyo imushyira mu bikari hari ibitegurirwa bitunga umuntu Imana yagize gute yashyizeyo. kugira ngo igushyire hariya rero hari ibintu ibanza gukorera. icya mbere irabanza igatema hasi ikawukuraho kavukire ziwanjye. birarambwiye ngo iyo umuntu abaye cyane mu gishyamba, ibyatera byose bigize gute biba bishize. banishimye. ubundi Imana iguhamagaye bya bizimu by'iwanyu, bya miterekero y'iwanyu na bya bindi byose irabanza ikabikata ugasigara uri ikinege. iyo usigaye uri ikinege rero, icya kabiri gukorera ihita igushyira ku izuba ikakwanika. iyo ikwanitse rero iba igira ngo ikureho amakakama yapfiriye yaya niyo muri gakondo z'iwanyu mu cyaro, ikabanza ikawukuramo ubundi ari wowe. noneho iyo ugenda wumva Imana igenda icecesha ubumana bwayo. Haleluya. reka mbahe urugero ku muntu Imana yakase iratoranya. Pawulo Imana imuhamagara yaravuze ngo niba hari umuntu ufite ibintu byo kwirata njyewe nabarusha. aravuga ngo icya mbere ni umuheburayo w'Abaheburayo, icya kabiri nakigwa ku munsi wa karindwi, icya gatatu nize amategeko. avuga ibintu birindwi akwiriye kwirata. aravuga ngo ariko Uwiteka Imana amaze kubamagara nkamumenya ngo ibyo byose byari indabo zanjye. Haleluya. aravuga ngo nabitekereje nk'igihombo, bitekereza nk'amase, ndangije ndabibamba, hato nazagenda akabibambura kuko ikintu cyabambwe iyo kibambuye ntabwo gisubirana forume kiracika. ngo ndangije nanjye nibamba ngo hato nabyo bitazahukura bikamfata. arangiza ngo ubu sigiye uriho ni Kristo uri hehe uri kuri jye. Imana ntabwo yakora ikosa ryo gukoresha ugifite ubunararibonye nk'ibintu byanjye. ubundi kikuvana icyo kinyazina cyitwa ngenga, cyitwa wowe. ngo amafaranga yanjye ntabwo ari ayawe. iyo kivuga gutyo uba ugiye kwanika. iyo kivuga ngo amafaranga yanjye, Imana ivuga iti mwakiserere ku izuba nandi ku umuntu, ikakwanika yandi yose witagaye bakagenda. iyo amaze gushira uravuga uti Uwiteka wawe ukamera nk'ingabo yatsinzwe. iyo itangiye kuyaguha rero ntabwo uyita yawe, uravuga uti ibyo nduze ni ibyawe.
ni mwiza nteye neza hariya hepfo ni sawa ibyo byose meze oke ukibwira kuzahita ubona umugabo cyakubona ukabona abandi babiri bose barashatse barashingiye mwiza bikanga ukunyuzaho yagusuhuza akakureba ukagira bagacaho bikanga kumbe tumenya kuri kwiza Uwiteka Imana kwanditse ariko iyo umaze kumva ukivanamo ibyo ngibyo ntiwongere kwirebaho ubwiza bwawe ukabifata n'ibidahari Uwiteka aramurwa akakwanura bwaca mu gitondo pasiteri azavuga kuko ububasha mpabwa n'itorero. Haleluya. Kujya kwitondera ibintu niba kwanditse humuremera hume neza hume icunga ntaho izuba riri wiyandika neza kugira ngo hume vuba naho ubundi ntabwo Imana yakwegereza utaruma inkoni tuyemereye amaze kugira gute icyanangaje kuri iyi nkoni ya Aroni nubwo yumye. Haleluya. Nubwo yumye nta buzima igifite ariko muri yo harimo ubuzima kuko bwakeye mu gitondo bagiye kubireba basanga yapfunditse indabo. Inkoni yumye yakakaye nyamara yari igifite ubuzima muri yo. Haleluya. Ufite ubuzima butagaragara nubwo tugenda bakabona tutariho baberabuze ko tugaragara nk'abatariho nyamara turiho tugaragara nk'abapfuye nyamara turiho ntabwo tugaragara nk'abantu badafite icyo bamaze ariko nyamara dutungishije benshi baranavuga. Haleluya. tugaragara nk'abantu basawe nyamara turi ibikomagoma. Imana yafashe ubuzima bwacu irabuhisha urahishe niyo tugenda abona nta kigenda nyamara muri twebwe dufite ubuzima buzima. Niyo mpamvu iyo badupinze bakaduca amazi yego bakaduca amazi bakaduhagurukira kuturwanya tukaba imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana igarura bwa buzima tugashibuka tugapfundika indabo n'ibiti. Banishimwe turongera tugapfundika indabo n'ibiti biteye hafi y'umugezi nubwo twari twarumye nubwo byari byararangiye. Haleluya. Zigira inshuti yaravuze ngo mwitondere ibintu by'ubukiranutsi yego yasoza ku wa mbere agasoza ku wa kabiri ashaka ku wa gatatu kikaba akahemuka yapfa ku wa mbere ku wa kabiri akaba muzima byakwanga uyu munsi ejo bigakunda. Mwitondere abakiranutsi. Yesaya yavuga yaravuze ko mvuge ko abakiranutsi bazavubwa icya mbere ngo bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo ariko abanyabyaha babonye ishibaro kuko ibyo bakora nabo bazagira gute bizabagaruka. Imana inkoni rero iyo nkoni ya Aroni imaze kurabya igapfundika umurabyo ngo abandi bamuhagurukiye kumurwanya bose bahise baca bugufi. ubundi wowe ikibazo ufite kuri iri rwanira intambara zawe zirwanisha umunwa ni nayo mpamvu watsinzwe ni nayo mpamvu wakomeretse. wowe iturize aho gufata inkoni yawe ishyira imbere y'Uwiteka uvuga tuwiteka wamagaye niwe ubizi tanga ikimenyetso kigomora abagome bamuhagurukiye byemere ko wagize gute wamagaye uca mu gitondo inkoni yapfunditse kandi inkoni yarabije abantu barabimenye. Haleluya. Haleluya. Imana tugire neza inkoni yarabije ibintu byose birakunda. Amina. Iyi nkoni yarabije ibitashoboka bigira gute birashoboka. Imana ishimwe. Bifurije ko inkoni zanyu zagira gute. Amen. Amen. Ikindi gikomeye kuri iyi nkoni rero ndashimira Imana kutajya yitiranya inkoni z'abantu. Inkoni ya buri muntu yazaba inkoni nyinshi ariko Imana ijya imenya inkoni ya buri muntu ngo bazihashira. Mose yaravuga ati izi nkoni zaba ari nyinshi njye ntabwo nabivamo. Buri wese rero niyandikaho izina ry'umuryango kugira ngo tuzamenye ukuntu zitandukanye ariko Imana yarayamwishyuye muyigirire mutya. Ntabwo ikeneye ko twandikaho amazina yacu ahubwo Imana igira inkoni ya buri muntu wese ikagira gute ntabwo igizitiranya ntabwo igizitiranya na rimwe. Haleluya. Bashimwe. Iyi nkoni yarabije ibintu byose bijya mu buryo ngo niko Imana yahise ibwira Mose ati iyo nkoni ya Aroni rero yifata uyishyire mu isanduku y'ibihamya kugira ngo ibe ikimenyetso kimenyekanisha ko umuntu nahamagaye ngatoranya ari ngewe uzamurwanira intambara ze zose. Amen.
niyo mpamvu rero ibyo bintu byari mu isanduku y'isezerano. Iyo byabaga birimo, Imana yahagararaga muri ayo mahame atatu ikarwanya urugamba ikagira gute ikarutsinda. Mwumva agashakaje kuba rero ngo muri iyo minsi Abisiraheli bahagurukirwa n'abanzi babo barabarwanya, ariko bajya ku rugamba bakabanesha. Baneshwa n'iki? Kubera ko barafite ibyaha muri bo. Ngo umunsi umwe rero ku ngoma ya Eli n'abahungu be ngo bari abagome bameze nabi, ngo Uwiteka Imana ahagurutsa Samweli aramubwira, wumva icyo navuze kuri Isiraheli izagisohoza nitwite. Ngo bagiye ku rugamba bararwana baratsindwa, bibuka ko bafite isanduku irimo Imana. Baravuga ngo nimureke tuzane isanduku tuyijyane ku rugamba, turabizi biragira bute birakora. None Imana ngo kubera ko ayo mahanga yabatsindaga kandi akabanesha, yari yarabafasheho ijambo. Ariko ngo nubwo bari baraguye, ariko bagora abantu b'Imana. Imana iravuga urugamba bananiwe, reka ngende barwanira. Bagera isanduku ku rugerero, ngo bavugisha induru bashimira ko isanduku yageze. Ngo abagabo baravuga ngo ubwo iyo nduru twumva ni iki? Ngo Imana y'Abisiraheli iza ku rugamba. Baravuga ngo turapfuye, ngo mureke twishakemo imbaraga n'ubundi turwane kuko nawe turi buyicike. Ngo barwanye isanduku barayinyaga, ngo bica abahungu ba Eli. Eli yumvise ko n'isanduku yajyanywe, ngo intebe yari yicayeho aranyera yitura hasi ahita kubisha arapfa. Ngo umukazana we, haleluya, ngo yari afite inda nkuru yumvishije ibibaye, ngo nawe ahita ajya hasi abyara umwana amwita Ikabodi, bisobanura ngo igitinyiro cy'Uwiteka Imana kivuye mu Bisiraheli. Kumbe ntabwo Imana yari kuti Imana yemera bakayinyaga, ahubwo intambara batashoboye yari igiye kuzirwana ku giti cya Imana ishima. Ngo niyo mpamvu bayijyanye bayigejeyo bayishyira impande y'ikigirwamana kitwaga Dagoni, ngo nicyo cyarwanaga kigatsinda, bakanakeka ko aricyo gifasha Imana. Barabwira ngo Dagoni rero uturindiriye Imana y'Abisiraheli, n'ubundi niwe wayifashe, ngaho sigara aha ngaho uri kuyihagura, tuzaza mu gitondo dukora igiterane. Imana, haleluya, bamaze gukinga Imana irasohoka bazitira ngo wowe ufata Imana yo mu ijuru kandi ndabona ko ingene abanye bakunzanira rwose. Imana irakara umujinya, haleluya, ngo uburakari bw'Uwiteka Imana bukongerezwa Dagoni. Imana ikubita hasi iyicamo kabiri, baje basanga ukuboko kwanjye ukwako, bati Dagoni uwo baje Imana y'Abisiraheli yakunaniye. Ngo barongera bashaka supaguru barayiteranya, bati noneho wihangane, ejo bundi tuzakora igiterane, turacyatumira abantu ngo tumushimire ko wafashe Imana. Mu ijoro rikurikiye Imana bagushyizeho supaguru, urabyemera? Nta n'isoni. Imana yarakara none yitura hasi arayishwanyaguza, ngo binjiye mu gitondo abatambyi basanga ntabwo babona uko yifatanisha, haleluya. Noneho Imana ihita ibarakarira, ngo muri icyo giterane nibwo yatangiye kubateza ibishimba. Umutambyi mukuru ngo buciye mu gitondo asanga kimwe cyafashe ku itama, ikindi cyafashe hejuru y'ijisho. Umuhamagaye umugore ati madamu, umugore avuga nabi kuko icyapfutse umunwa wose. Baravuga ngo iyi ni Imana y'Abisiraheli iduteye iki cyaha, haleluya. Ngo nibwo batangiye kuyizengurukana, bari bafite imidugudu 5 ikomeye. Imana yakoze uko ishoboye, aho hose irahagera, haleluya, kugira ngo ihatsirakize izina ryayo rihabwe icyubahiro. Urugamba batashoboye Imana igira gutera, haleluya. Niba ufite ibikubangamiye ukabona bikurengeje ubushobozi, gabanya kwirwanira. Dufite Imana igendera muri twebwe, kandi ni nyambaraga, ni nyamutware, yibwira byose nakurwanira mu izina rya Yesu. Reka mbe mu isezerano rya kera nishyire mu isezerano rishya. Bibiliya yatubwiye muri Yeremiya, yavuze ngo dore isezerano nzasezerana nawe igihe kizaza ni iki, haleluya. Ngo nuko ya mategeko yari yanditse ku bisate, ntabwo noneho azakomeza kwandika ku bisate, ngo ahubwo nzayandika ku mitima yabo, nyashyire mu nda yabo. Noneho icyo gihe ntabwo bazakenera kwigishanwa babwira ngo iyi ni Imana, iyi ni Uwiteka, ngo haba umukuru n'umutoya, uworoheje n'ukomeye. Ntabwo bazakenera kumwigisha ngo uvuge Uwiteka Imana ivuze, ahubwo kuko Imana izaba muri we, ngo ubwo azajya abyimenyera, haleluya. Imana ishimwe. Ubu uyu munsi rero ntabwo Imana ikiba mu isanduku, yego, ntabwo amategeko akiri mu isanduku, ntabwo urwanda rw'amazi rukiba mu isanduku, yaba n'inkoni yawe ntikirimo, ahubwo uyu munsi ni wowe sanduku. Mbwirira ukuri Imana ngo ni wowe sanduku, uyu munsi ni wowe sanduku
uyu munsi abana batubwiye ngo hahirwa umuntu uti hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'abantu ntiyicarane n'iki ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira kubamo na ryari. Ayo mategeko rero ari muri we. Niyo mpamvu iyo ukoze icyaha ugacumura ku Uwiteka Imana wumva ryajwi ry'Uwiteka yajyaga ivuganira na Mose hejuru y'isanduku ngo hagati y'abakerubi. None iyo ugiye mu cyaha wumva ijwi buriho rikubwira ngo ibyo bintu ntabwo ari byo, garukira aha mwana wanjye kuko isanduku iri hehe? Uri muri wowe. Mana ishimwe. Iyo ucitse intege wumva ijwi rikubwira ngo humura mwana wanjye ndi kumwe nawe, nuca mu muriro ntuzagera gute? Uzashya. Ntabwo dukeneye ko abantu baduhanurira kandi umuhanuzi mukuru ari muri twe. Kutabimenya nicyo kibazo dufite rero. Niyo mpamvu ujya kumva umuntu ngo nzajya za Kanyarira ngo mundangira icyuma gishyushye ngo hariyo njya kubariza ibyanjye. Icyo ni ikimenyetso cyo kutimenya. Niyo mpamvu muri iyi minsi ndi kuvuga ibintu bikomeye. Abisirayeli baba bafite isanduku bakumva bari kumwe n'Uwiteka Imana bakicara bagatuza kuko Uwiteka Imana ari kumwe nabo. None twe muri iyi minsi Imana iri muri twebwe. Gira inshuti yitwa Mahombe. We yaravuze ngo iyo yumva kumva ubuhanuzi akuva ku ijwi ry'Imana arihanura akavuga ati humura Mahombe Uwiteka Imana ari kumwe nawe, uzakomera, uzamera neza, ibintu byose bizakunda kandi bizabera mu izina rya Yesu. Wicara wihanurire, wibwire neza, wihumurize. Ngo dufite abantu ngo baduhake, niba ukeneye uguhake yaba arakubeshya, n'uyigwazanirwa ku wa mbere ku wa kabiri yatumye useka ayakurize, ariko iyo wihumurije muri wewe wiha ibihe byose. Ngo ntabwo abantu bakiyitaho mwasigaye bakwitaho mwanya se ubundi barakubyaye ngo bakurere. Niyo batakwitaho yiteho. Ngo muri iyi minsi mbona babaretse ko wakwihanuriye ni wowe sanduku. Uwiteka Imana ari muri wowe. Uyu munsi nakuzanije ivuga ngo ni hehe Uwiteka akwiriye gutura, ni muri wowe atuye. Mwakira ko atuye muri wewe. Imana ishimwe. Numara kuva ku Uwiteka ari kumwe nawe ari muri wowe bizaguha umwifato muzima. Ntabwo uzakenera ngo pasiteri arandeba, ntabwo uzakenera n'uwa Uwiteka nawe muri wowe uzambara ikanzu nuyirenza igomba kurenga. Umva iri kubwira ngo ntabwo ariko abana b'Imana bambara. Uzagenda ubwira umutayeri ngo dodera akubaze ngo ageze heza utukomeza uzamure umva iri kubwira ngo arazamura cyane ahe nazamura se urashaka kugaragaza iki? Ko atari ko abana b'Imana yamera, ko atari amategeko y'Abaheburayo. Umva iri kubwira ngo ahubwo manura utitayeri noneho manura. Haleluya. Siba bimenyetso byo kutazi bikurimo n'ukugaragara. Siba bimenyetso binyereka kutazi icyo uri cyo n'ukusa. Ukusa bigaragaza ukuri. Ngera ngo nyene umukozi w'Imana ngo banure ushobora guhita nguhanura shiki ko urebe ukeneye nguhe guhanuzi ko byakurangiranye. Wabura isura umukristo ati yapindi basha shiki ko ngura ntabwo umukristo uri umugezi ujya mu ijuru ya ntabwo ujya mu ijuru ajya kwa Satani. Kubera iki? Buri wese uyizira ibiyasitira inifomu. Inifomu yabonaga ari iy'abarokore ntabwo ari iy'abakristo. Inifomu wambaye ni iy'abadayimoni ni kugaragara. Ariko numara kumenya ko Uwiteka ari muri wowe uzamutegera amatwi wumva icyo avuga, nurangiza gukora icyo avuze. Uyu munsi niwe buturo bw'Uwiteka Imana. Uyu munsi niwe sanduku, niwe Imana ikorera muri wewe. Abatabizi rero iyo ari ahantu akorera arasaba, ugasaba ahakorera bose bamuzi n'inshinzi, niwe muntu utagonda ijosi, ariko yagera hano ku cyumweru umwanya wo kuramya mama we akarambura amaboko agahwera yanacisha amakarira tutegera umukozi w'Imana mama we yamara gusohoka hariya agahita yitwa wundi. Yes, ni ikimenyetso cy'uko Uwiteka Imana atari uramufumba uramushakisha uramutira kandi agatirano nikajya kagira gutera, ariko uyu mwenda ari uwawe. Haleluya. Yari ikintu kimwe natinya ubundi
ikintu kiri mu isanduku twafashe tugashyira mu isanduku ni ikimenyetso cy'uko ubuzima bwacu bwarangiye. Ubundi naratangaye cyane ku bantu bapfushije ngo iyo umuntu yamaze gupfa bagahamagara umuntu tukanda ko yapfuye ati shama benshi ari buza araryamye araza kugira gute abishaka ujye muri ko kubesha mama yapfate aha bose yavuze ntabwo yapfuye ndabizi nino ngo nubwo bari kurira abafite akantu kamubwira ngo ntabwo yapfuye ndabizi ntabwo arapfa buriya biraza kunyera ihakuka buriya ni kuba wibwira nano iyo amaze gushyira mu isanduku urabutse noneho byakurya kuko yapfuye we yapfuye uhita wemera ko yagize ate yapfuye. Ariko icyo natinyiye Imana yaravuze ngo mushyire mu isanduku. Haleluya. Kuba isi izagaragara nkaho nakora ariko ku bantu banjye nahamagaye niyegereza nzaba ndi muzima kandi gukora agaragara nk'udahari nicyo kimenyetso cy'ubana bwanjye. Nawe kandi mukuvishije Imana yabwiye Mose ngo mushyire mu isanduku. Tumenyereye ko ikiri mu isanduku kiba cyapfuye. Twagikuyeho icyizere byamaze kugira gute ikiri mu isanduku turakirira tukavuga ati twaramukundaga none ijembe kugeza aho utabasha no kugira agatoki burya koko ihangane mwereka igendere nta kundi tugaheba tukarangiza. Nyamara Imana yacu yije mu isanduku ku batabizi baba bazi kwidakura nyamara nibwo ibiri gukora gukora igaragara nk'iyapfuye nicyo kimenyetso cy'ubumana bwawe. Reka ngurugero byumve neza ntabwo wabyumvishije akantu uramutse ukamenye ntabwo wakongera kuba. Haleluya. Nguyu ikimenyetso kigaragaza ibyo bintu. Nigeze kubaza Imana Mana kuki iteka ryose uza nyuma kuki uza nyuma biti gutari gusa kuki gusa ibintu byose byaragiye abantu bafashe ijambo abantu bavuze ibintu byagagiye ibintu byacu kuki uza nyuma wagize mbere ukagaragaza ko kundi uri uwa mbere ko twakugize uwa mbere kuki uje muri twebwe uza nyuma ni ukubera iki? Haleluya. Kubera iki uza nyuma? Imana irambwira ngo kuza nyuma kwanjye ni ikimenyetso cy'ubumana bwanjye. Kubera iki? Ndamutse nje mbere abantu baziyemera bakavuga ko atari njye wakoze aribo bakoze. Kubera iki? Iyo ibintu bigitangira uvuga ati yashinzwe n'itoto wawe ugifite ubushobozi nawe ati ndafite uko nzi uko nzabigeza batangiye barisago cyangwa nzi uko nzabigeza njyewe yego bikarushaho kugenda bikarenga ubushobozi bwawe. Iyo birenze ubushobozi bwawe tufata mfite ba anko bafite imiryango turi umuryango mvukamo iki kibazo uzajya kibona yego bakakubwira nabo muhumura tukuri hafi ngo ntutinye muhumura ngo tukuri inyuma weko ubukwe tukuri inyuma utari koko nta mwana tukuri inyuma humura kuko ko bari inyuma yawe none bikageraho nawe bagira gute bananira. None muri iyo minsi buri wese afite ijambo avuga kuri icyo kibazo afite ukuntu abyita n'uko bigoronzora nyine abakira uburyo. None iyo bamaze guceceka nta muntu ukivuga ugasigara uri wenyine bose bagutaye bakuvuyeho utagifite aho uhanga amaso nibwo wibuka ko hari Imana. Amen. Icyo gihe wihamagaye Imana nibwo ihita imanuka ikintu ivuze rero cyangwa ikintu ikoze ntabwo cyitirirwa abantu cyitirirwa Imana niko kuzanwa kwayo. Imana ishimwe. Kubera iki rero ni nayo mpamvu rero Imana yemeye kujya mu isanduku kugira ngo batizera babone ko nta Mana dufite nyamara dufite Imana igize gute ikora. Turabagomba kubihamya ko Imana yacu igize gute irakora. Imana tugira neza cyane. Rero uyu munsi ugiye gusengera muri iri jambo uko umaze kumenya ko Imana iri muri wowe burya harimo inkoni. Haleluya. Ejo bundi muri ibyo yaravuze ngo Mana wafashe inkoni nkakwereka. Tugiye gusenga dutya buri wese agiye gufata inkoni ye ayihambire ku muryango. Wafashe inkoni urirwanirira biranga yego wafashe inkoni urirwanirira ukora ibishoboka byose biranga. Ariko uyu munsi tugiye gufata inkoni tuzirangire ku muryango tuvuge Uwiteka Mana we fata inkoni ni wowe wenyine wafata inkoni ikagira ikimara. Fata inkoni nkwereke ibiri kungora. Fata inkoni nkwereke ibiri nanije. Fata inkoni nkwereke ibimagukiye. Haleluya. None tubwire Imana ngo tanga ikimenyetso inkoni zacu zipfundike inkoni zacu zirabye
kibe ikimenyetso kigomora abagome batuhagurukiye, kibe ikimenyetso cyemeza abantu bashi ndumva ni umwuka wo gusengera inkoni. Tugiye gufata inkoni zacu dushyira imbere y'Uwiteka. Ndabizi warize waragerageje, ufite amashuri, ufite n'ubushobozi bwo gukora akazi, ariko warakabuze kuko inkoni itigeze irabye. Ariko turayishyira imbere y'Uwiteka Imana tuyibwire inkoni ipfundike. Yapfunditse uburabyo inkoni yawe igapfundika uburabyo akazi kaboneka. Inkoni yapfunditse uburabyo ubukwe bwawe. Inkoni yapfunditse uburabyo abana bagira gahunda. Hari igihe urya kumva ngo nabyaye amadebe, ngo abana banjye nta bwenge kugira ngo nta muntu ubyara amadebe, urumva ahubwo inkoni yawe ibitarapfundika. Nyamara inkoni yapfunditse uburabyo, umwana aza kubwira ngo nabaye uwa mbere. Tugiye kubwira Uwiteka ngo dufite ibiduhagurukiye, dufite ibitumereye nabi, twibutse kandi tumenye ko hari inkoni iri muri twebwe. None fata iyi nkoni uyitume ipfundiko igisubiza ubuzima, ipfundika uburabyo, kibe ikimenyetso kigomora abaduhagurukiye, kibe ikimenyetso cyemeza abantu, kibe ikimenyetso cyemeza abadusobanutse, kibe ikimenyetso cyemeza abapagani ko dufite Imana ikora. Imana, haleluya, Imana iri gukora mu izina rya Yesu. Reka twisenganire Imana. Imana imugisha. Niki ukeneye ko Imana ikora? Ubwo umaze kumenya ko ufite inkoni, ubwo umaze kumenya ko hari icyo Imana yakora. Ubwo bari bahagurukiye Aroni, we yaracecetse aratuza. Icyo yakoze, yazanye inkoni ayishyira imbere y'Uwiteka ngo buke mu gitondo dufite Imana yatanze ikimenyetso. Nawe ukeneye ikimenyetso cyemeza abantu, nawe ikimenyetso ukeneye ikimenyetso gishekesha amagambo, ukeneye ikimenyetso kimanura amatangazo bakubanikiye, ukeneye ikimenyetso gitanga icyerekezo cy'ubuzima bwawe, ukeneye ikimenyetso, haleluya haleluya, kidatera imbere ubuzima bwawe, ukeneye ikimenyetso kigaragaza uriwe. Niba warahamagawe n'Uwiteka Imana akagutoranya akakora amagana menshi y'abanyabyaha akakugiza hafi, natuma inkoni yawe ipfundika uburabyo bimenyekana ko wahamagawe n'iki n'Imana mu izina rya Yesu. Imana itugire neza cyane. Icya kabiri kandi uyu munsi ugende wirinda uzirikane kujyana Imana. Ntabwo Imana iba hano mu rusengero, yego aha ni ahantu urire twumva icyo Imana ivugana nawe. Birambwira ngo nimugasuzugure guterana kwera. Aha ni ahantu hubatswe kugira ngo tuhateranire twibukiranye iby'urugendo. Icya kabiri tuhumvira umuziki, bahabika ibyuma, ariko aha ngaha ntabwo ari rwo rusengero, ni wowe rusengero. Ahantu ugenda hose uyu munsi nintaha urusengero ndarujyana mu modoka ndarugeza i Kigali. Yego uyu munsi muri iryo sanduku uko yagejeje igakubita amahanga yarahagurikiye Abisirayeli, ni nako Imana ishobora gukubita ibimpagurukiye kuko isanduku iri muri njyewe. Uhereye munsi mugende gukoresha Imana iri muri mwebwe, mugabanye kurira, mugabanye kuvuza induru, wibuka ko nurira ufite Imana muri wewe. Kandi iyo urize aba ari ikimenyetso cyo kugaragaza intege nke z'Imana. Uhereye kera kose iyi Imana ni nyembaraga. Biratubwira ngo uhereye kera abantu biringiye Imana babaga bari mu mahoro, si uko ibibazo byabuze, ahubwo babaga bazi ko bafite Imana muri bo. Imana itugereza cyane. Ukeneye ko inkoni yawe irabya, haguruka dusengane Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Tugiye gusengana Imana, tubwire Uwiteka ngo Uwiteka we tuma inkoni yanjye irabya. Warirwaniriye ariko uyu munsi inkoni yawe yizana imbere y'Uwiteka. Inkoni yawe, inkoni y'umuryango, haleluya. Uba aha ngaha hari inkoni y'urusengero. Iyo nkoni y'urusengero ifitwe na pasiteri. Iyo nkoni nayo iri imbere y'Uwiteka Imana, hari ibibazo urusengero rwagize, iyo Uwiteka Imana imbaraga inkoni igapfundika uburabyo, ibibazo bigakemuka. Hari inkoni ya korali, iyo nkoni tubona perezida wa korali. Iyo korali yagize ibibazo, iyo nkoni ayizana imbere y'Uwiteka Imana akayisubiza ubuzima, inkoni igapfundika uburabyo, korali ikagira bigakemuka. Hari inkoni y'umuryango, iyo umuryango wanjye wahagurukiwe, fata iyo nkoni y'umuryango akayishyira imbere y'Uwiteka Imana akayiha ubuzima, inkoni igapfundika uburabyo, ibibazo by'umuryango bigakemuka. Hakaba n'inkoni yanjye ku giti cyanjye, iyo mfite ibibazo iyo nkoni igishyira imbere y'Uwiteka Imana akayiha ubuzima, ibibazo nari mfite byose bikagira gute bigakemuka. Shyira inkoni imbere y'Uwiteka Imana, tubwire Uwiteka Imana ayihe ikimenyetso cyo gupfundika uburabyo, ibibazo byawe bikemuke. Reka twemerere pasiteri yigire hino akusanye izi nkoni zacu azishyire
ashobora kwibona ubuzima zigapfundika uburabyo kikaba ikimenyetso kikomora abagome. Uwiteka Imana ari mu ruhande rwacu. Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Mumbaye sanyemeza kubuzimbaraga onye musegiteka ntacyo nzamubura. Mumbaye sanyemeza kubuzimbaraga onye musegiteka ntacyo nzamuburana. Yanyishyuriye haleluya, yamyenda hose yambabariye ibyaha Satani Imana ihwanye nawe uri kwisirwa no kwiringirwa ibihe byose. Dusengera abagabo n'abagore, dusengera ababyeyi, dusengera abakobwa, dusengera abasore mu izina rya Yesu Kristo. Hari icyo ubuhanuzi buvuze, hari icyo aya magambo avuze, hari icyo aya magambo asobanura. Yesu mwiza, hari abarembejwe, hari abarembejwe n'amagambo, n'abarembejwe n'ubuzima bw'isi, ariko ndasabye kugira ngo wongere ubagirire neza, wongere ubarengere, wongere ubereke ineza yawe, wongere ubereke gukora kwawe, imbaraga zawe zibagire neza, ubuntu bwawe bubeho mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ibasha gukora ibirenze iby'abantu twibwira, ibyo dutekereza, uko imbaraga zawe ziri kandi zikorera kwizera. Warahisemo uzatura muri twebwe, ugendere muri twebwe, uzaba Imana yacu, natwe tuzaba ubwoko bwawe. Twemeye kuba bawe, twemeye kuba mwami mwiza, ubuturo bwawe. Gira neza buri wese, gira neza buri wese, mwami buri wese abona imbabazi zawe, buri wese abona kugira neza kwawe. Urakoze mwami, urakoze kuri Imana bagusenga, urakoze kuri Imana itanga ikimenyetso cy'ibyiza. Urakoze, urakoze, izina ryawe nirishimwe.